maze rero rwose ibintu byo guhora dupfa ubusa ibyo birangire sibyo birangire rwose ntibizongere kubaho ukundi dore nawe mukobwa twari dutegereje ubu wari hafi kuza ahubwo se singuye dore niko karibu rwose ngwino tuguhaye ikaze ni mumuhe ikaze mubona maze rwose twumve icyo tugezaho naso nabimenye mu bisakuzo no gusanga ari mamo dusitazwa n'utuntu duto dukototera n'ibigari inzika igasaba imitima urwango n'izigo mbega kapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa twapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa turangana ngo duhanganiye intebe z'ibyubahiro turebana ingwe ngo ntitubayeho mu rwego rumwe bimaze igihe ntitucikana karutega turajwe ishinga no guhemuka ishyari inzangano ubugome biradushengeje kw'iherezo ry'ubuzima harya ubundi bimara iki ikishingura nkashoberwa nuko zose tubisiga twapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa twapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa ikiruta dusase inzobere dusesengure muzi w'inzigo ibyo kurenzaho tukinumira harya ubundi duhimane imitima iburane yehe twongere twizihirane ibiduhuza bijya mbere ibidutanya by'imwintebe twapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa twapfaga ikihe byamaze iki utajya imbizi byasize iki nacyo dupfa iby'isi n'ubusa
iwacu bazagukosha. Nakumiro nka wa musaza uvugwa mu gisakuzo, gusarikana bya gihungu bisimbuwe n'ubusare. Twigeze ngunda w'induga n'inda ye nini, ubu yakuwe na ruvumbitsi rwa mvumba hose na rwoga amabondo ye nini. Indinga n'akaraga byakamuraragije impinga, kabura n'uwagira ati mpore ngo amukize iryo ruba ryamubayeho nk'irage rimuraza rubunda rimuraza rwa ntamba, akavumbika no mu ivumbi ntasige n'aho rubanda ruvanye. Serugarukira mfizi rwa Kayihura. Niko se gahungu, aka gahuru niko gahuza, mbiswa nta soni cyangwa nsare nsabe bagutware, nta soni ngo wasaritswe. Ngaho nyereka igisare uko gisa gusa, urampuruje ngo umpobere, urampamagaye ngo ngutabare nk'aho watewe. Nta soni ngo nkwiyamburire imbere wambanje se wa musazi we, ubanze iwacu bakagukoshanya mushira soni. Impinga utuye ngo uratunze, ngo waratunganiwe kuva mu buto bwawe, iminsi yaraguhaye ntiyaguhoraho kuyishima ngo uzishimisha kandi ngo utagira uwo wishisha, ariko washira isoni ngo nanjye nkwiyamburire imbere uzazi iwacu bagukosha. Kwindeshya ungana Rwabugiri mu bukaka n'ubushongo ruhora ushimwe, niwe rugangazi rwo mu mpundu ngo ujimagijeho n'ubutayoberana. Zibura amatwi yabanjye unyumva usubire kandi, twiwacu ibyo si byo tureba, uburanga bureshya si bwo tureba, ubwo bukaka bwuje igikundiro ntibudukanga. Iwacu i Rwanda dukomera ku busugi nk'isano, ntidusogongerwa ntituri inzoga y'inteme, ntidusamara uzabaze kandi, ngiye aho nkuburira nkurora ngo uzaze iwacu bagukosha. Amasibo yose niwe mutwara, siba aho uhinze biraguhiruka heza, n'ifaranga mirenge uriduhiga ku bwinshi ngo wararigwijuringanya agafaranga, ahari ni nayo mpamvu urihonga nk'uwarihuzwe. Urarya umwungu usiba ibamba, urarya urimenge hari ibitaribwa, ugira ubwenge n'ubwira umese kamwe uzi iwacu bagukosha, ucike kuri uwo muco utazakugira igicibwa, ugacirwa mu maso na buri mubyeyi, ukavumwa rivu ukavumwa rirenga, ukaba ruvumwa wari umusore w'amasoso n'ibizigiro uzi no kumasha, wakabaye abanga umuheto ngo arwanire urwamubyaye, akajya gushinga umushinga wo kwivura ubushake buri uko buje, ngo kwifata n'ukwifunga bikora abatifite badafite ibyo bahunga babafasha gushira ubwo bushake. Bwiza bwa mashira budashira irori rirongora ryo sinarimarwa n'indinga. Mbikubwiye rirenga rihingutse nzabisubiramo kandi, uzazi iwacu bagukoshe maze ujye ushira ubwo bushake buri uko ubishatse, ariko utandavuye utanduranyije utiswe ruvumbitse rwa mvumba hose. Njyana katabuze mu rutoki n'amakoma, uretse gato nkubwire kandi rirenge, aburata ko bagukunda bagutetesha, ntabashaka izo miya zawe, nabo yazonze batazi ko nkawe urimo benshi, nabishakira amaronko kuko nabo ntibagushima ntibagushaka, nubwo ubasanga wijuse ubwo bushake. Abo batoni utera ugaterera iyo ubarataho bitatu, ukabona niyo byaba bitanu ibi bitavunja ibyo ntibyagurwa amagara, nubwo ubihonga batangana. Jyemo intambwe iyo mu ntanzi z'igasabo, utera indi intera gutuzaho igasabo, aho Gihanga yaruhangiye niho iwacu, ntako niho ncumbitse igihe ntazi. Gusa singuhamirije ko iwacu wahahinguka uko nkuzi uko nkurora uko nguko, amarembo bakayugurura ubw'ikaze ukarihabwa, ugahabwa umugeni nkanjye. Ruvumbitse uvumbika no mu ivumbi, biragusaba kwisubiraho buri ngeso yawe ukisuzuma, ukabona ukaza iwacu bakagukosha, tugashingura uzagira amashami y'umugisha, agashibukaho imara agahinda kazashibukaho imenagitero n'impirimbanyi zizahirimbanira rubanda zitagamije indonke kandi zitiganda. Ruvumbitsi w'imvuna mvuga menshi utamvugisha n'akari murori, nkaririra ubusore bwawe utaretse ngo busagambe, ntako ngo kwisasira batanu niko gusagamba ukarusha bose. Ruvumbitsi wambera inshuti nkaguha ibango ry'ibanga, ukemera nkaguhanura ukihorera mu mahoro, ukiyizira iwacu bakagukosha, ntugumye kuvumba no kuvumbika buri hose. Iminsi y'igisambi irabaze niko nkubwira, ni 40 ntirenga, maze ukavumbika bakuvumbukana, nzaba mpari nkurebe nkukwene nakwenkwenuka. Niko se songa nako se ubundi hari uguseba gusumbye uko, ubu wari waje wikwije kumwe ubikora bikakubera n'ubwo bushake bwuzuye bwose, none ndagutaranze aha data. Umugabo w'indatwa rutigimbwa we ngo yisi ishoka imara biti, kandi n'ubundi riri mu mazina yayo ararenga arabihorwa. Ndakubwiye wenda nzume, ndagutanze ndagutaranze, n'ubundi ntakurama kudapfa, ibanga rihera yandi nkwibiye nuri Ruvumbitsi. Uzazi iwacu bagukoshe nibwo uzashira iyo ngeso, gusa sinzi mbona imaze gusagamba, kandi ngo akabaye icwende ntikoga ngo niyo koze ntikajya gake.
Ruvumbitsi ruvugwa wiswe imburuburu, ngaho mvaho mbone ruboneza amayira kigendwa ucanire kare, naho ibyo kunsaba ngo nsare ngo usange igicuku kiniha, uwo ni umusanzu natanga kwa data. Setswa n'ukuntu wikunda ingamba ngo umuterambabazi nkanjye uzantwarira ubuntu, ubwo se wantunga ute nyagucwe? Aha data twaruha umugani wa Vumbi ko rubanda rwubaka koko waza utyo tukarwubaka rugakomera. Hinduka hindura ibintu Ruvumbitsi, ibyo kunsambira ukansiga nsamba ibyo bizibukira uzi iwacu bagukoshe, twikorera igikwiye twe kwibagirwa twe kwirengagiza igihango. Dore ba masenge ntibasuhutse nagusangiza ingingo n'urwo rugingo rugatuza, gusa iwacu ntibakwa izo miya zawe sinijana nk'irya bisango, n'uburebure ntibabureba iwacu umuco n'uyu, tureba imfura n'ubupfura, turambagiza uzi gutarama rigatana gitera ritigeze amakaraza, turambagiza uzi gushinga uruti rukema, tureba n'uwakavura utazivumagura tumwe. Iwacu n'imico barayireba utarayigeze ntiyigera hajya, uw'inkanda zikannye neza kandi wikwiza bikamubera, utibeshya bimwe by'abubu nako utikina kuba ikirenga utikina kuba ikirangirira, uwo niwe iwacu bakosha. Nahawe rero Ruvumbitsi, hinduka shahugu, uwo si umushinga, hari igitera ngo ubigutera niyumva ibi kandi ari bunena nenge, kuko ngo abyita umuco wakuze ahubwo ubanza ari uwacuze. Umuco ukura igihango ni muco kikandi. Bahungu we, ibyo nabyumvanye shyira mbere umwe wamazwe n'ishyari ngo ntiyashyizwe ku ruhembe rw'iburyo ngo nawe ajye yivumbikira atavunitse. Aha data ino wenda mpamerera imizi, ariko mpakura indi miziro imwe mizima nyihere bene Imana bene imigisha batibagiwe igihango. Mperutse kumva ko no mu ndahemuka hariyo baruvumbitse, nkundamutsaho ngo baruvumbitse nagahishye, ugira icyo ajye nabanje kugira icyo ahabwa, harya ubwo we niki ngo ntiyabona akazi atagukoreye? Ruvumbitsi ntiwihebe si we gusa mbwira, inda yakubyaye yavutsemo abandi ahari uvukana na benshi, cyangwa ni we nuko ngo usanga henshi. Ruvumbitsi uwo mureka avumwe avanwe mu bandi, niba atemeye ngo yisubireho, niba atameshe kamwe ngazi iwacu bamukoshe bamuha inyamibwa mu nyambo, ya nyambo y'icyeza, wa mwari utari umwana uzamuvura umwaga n'umwaku yararuje iyo hose, uzamugwa mu nda bikamurenga, utazamutamiriza akagahararo mbona kateye mu ndahangarwa kadasize no mu ndirira rugamba. Niko se gahungu, ubu ntacyo ukuyemo kandi uracyakomeje uyu mugambi wo kungarika ku gahuru ugamije kuntera iyo nzamana na mama akayintana nshira mu maso? Nyamara ubugabo butisubiyeho bubyara ububwa, wibyita amashyengo ubu bwiza na bwenge batwita iyo bareshya batewe nawe, bahetse n'abari abahekwa babyaye babyiruka, ibyo nibyo ugira ngo ndajye nanjye? Uzazi iwacu bagukoshe njye nakumenya ukiza ugihinguka, narakwibwiye rwose ingendo yawe murahwanye, imvugo yawe murahwanye, n'amagambo uvuga arakuvuga. Harya ngo akagahuru niko uhirikamo ba bari bishya bazira gukora ishyano, banze kwicara mu ifuteye, banze gutura muri ayo mataje, banze za burusheti izo za mushikaki ubashukisha, banze kagatike utanga ukizeyemo agatora, ariko watumutwe. Bana ba mama bari bakundwa, Ruvumbitsi yari hose twe gupfira gushira. Ruvumbitsi nawe amayeri yawe tuyafite imvaho, ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka, isubireho utarata ibiheko n'ibitambambuga bikagutenga. Ruvumbitsi rero hinga ngire ngende, ndarura umugambi wawe nkugamburuje, gusa zirikana niri ntaragenda, uwigize agateba yoriva, uva muri ayo uzi iwacu bagukosha ibyo gukorakora buri kose ntukabikora ukundi. Iyizire ngwino Ruvumbitsi uvanwe muri izi mburabigwi, niba zitumviyeho nazo ngo zizibukire uzireke zizabibazwa ukwazo. Iyizire iwacu bagukoshe ni wo muco, iyizire ngwino muvuna nyambo uzire kuvumbikaho rubanda ruvanye, ujye uvumbika iwanjye tubucane tubyutse tuwote tutijana. Dore n'imyaka irambana yose, gira nanjye mbona ikibondo, mbona ububyeyi mbyara imara agahinda, nzaratwe no mu buvivu, uko niko umuco wacu bigena kandi ngiki kirenge gena mana. Inyenyeri zikunda kwaka, abakobwa bakurira kubona abahungu bo kwa Ndungu kirenga. N'abagwiri yampaye inka Nyiramaganda, arayinyaga kuri Mudenda, bikwishavu na Rugara, bikinihira Kamuzinzi, ari mu biro ntangire Nteburege yabona ifasi, Kanyarugari nta kinyakura, kurya kuri Karama ari wa bose
rirashe yego we inyenyeri zikunda kwaka abakobwa bakurira kubona abahungu bakwandungutse ya kirenga yambaye inka nyiramaganda arayinyaga kuri mudenda ari kwishavu na rugara bikinihira kamuzinzi ari mu biro nagirende buregeye abona ifasi kanyarugari nta kinyakura kujya kuri karamba iwabo bose kumbi gahondo n'abakwira rihoge yego we eryanga rihogere yego we inyenyeri zikunda kwaka abakobwa bakurira kubona abahungu bakwandungutse ya kirenga yambaye inka nyiramaganda arayinyaga kuri mudenda ari kwishavu na rugara bikinihira kamuzinzi ari mu biro nangirende buregeye abona ifasi kanyarugari nta kinyakura kujya kuri karamba iwabo bose kumbi gahondo n'abakwira turi ku muyange yego we n'abakwira gusiga akarago. Aho gakarago usize akabando kawe ni umugani baca bacira umuntu amarenga banga kumwaza ku cyo yirengagiza bakamubwira mu kinyabupfura ukomotse ku magambo ya Bushaku ubwishaza aho ni muri Kibuye yabwiye Ruharamanzi w'iberuka aho ni muri Byumba mufatanye n'umugore we mu buriri abaguye igitumo nuko babuze uko babikika nyamugore ashyira mu nshuti ye mu karago aramusohokana ariko akabando yaje yitwaje gasigara mu nzu. Byabaye ahagana mu mwaka w'1900. Abo bagabo bombi Bushaku na Ruharamanzi baruzuraga bikabije kandi bombi bakamenya gusetsa. Bari mu mutwe w'ingabo za Rwabugiri zitwaga Ingangurarugo. Bukeye Ruharamanzi akungikana n'umugore wa mushuti we Bushaku akajya amwoherereza intashyo rwihishwa. Nibwo rero Ruharamanzi agenderera Bushaku. Agezeyo asanga adahari ariko yagiye bugufi. Yiganira n'umugore we bigeze aho amusaba ko baryamana. Mukabushaku aranga ariko bitewe nuko azi ko umugabo we atagannye kure aramusezeranya ati uzaze umaze kabiri hari aho azaba yazindukiye hakure. Ruharamanzi arataha asiga atumye uwo mugore we ngo amubwirire umugabo ko yaje ntahamusange. Nimugoroba Bushaku aratunguka umugore amubwira ko Ruharamanzi yaje ntahamusange ariko ntiyamuhingukiriza ko azagaruka nyuma y'iminsi 2 kugira ngo Bushaku atazamwugira akaguma aho isezerano rigapfa. Ya minsi ishize Ruharamanzi araza asanga Bushaku yazindutse ariko ubwo yageze mu nzira ararwara yanga kuzindukana indwara ari kamira agarukiwe. Hagati aho Ruharamanzi aganira n'umugore bimaze akanya baheza bari aho bajya kuryama. Aciye akanya abari ku irembo babona Bushaku aramuje aragarutse. Umugaragu w'umugore we abonye ko aza gusanga Ruharamanzi aryamye yikanyira mu rugo ahagarara mu muryango aburira nyirabuja ko umugabo waje. Mukabushaku abwira Ruharamanzi ati igumira aha ku buriri ndamurindagiza ninsohoka ndagutwara mu karago, dore ko kera nta mugore wo mu bakomeye wasohokaga atitwikiriye akarago. Nuko Bushaku araza arasuhuza umugore amubwira nuko yageze mu nzira akananirwa kugaruka. Umugore amuha inzoga baraganira ariko akamurindagiza. Nawe Bushaku akaba yakebutse akabando iruhande rwe arakitegereza asanga ari akaruharamanzi. Arenzaho arabyihorera. Bigeze aho Mukabushaku agana haruguru akira Ruharamanzi mu karago. Bajyamo bombi barasohokana. Bushaku nawe kugira ngo amenyeshe Ruharamanzi ko yamubonye, dore ko bombi basetsaga cyane, yivugisha mu marenga ati
aho gakarago wagenda usize akabando kawe. Ni nk'aho yamubwiye ati erega nawe wisiga ikikuranga nabimenye. Ruharamanzi abyumvise aratwarwa akubitwa igitwenge, Bushaku nawe bibuko. Ruharamanzi ava mu karago, bararamukanya, baricara banywa inzoga, babihindura ibitwenge. Nawe na wa mugore we aho aradagadwa, ariko Bushaku ntiyabyitaho, asa n'ubizimanganya kuko yari inshuti ikomeye ya Ruharamanzi. Kuva ubwo rero baba babonye umuntu ushaka kwigira nyamwinshi, nyamara ibyo byamenyekanye bakamubwira mu marenga, banga kumumwaza bati aho gakarago. mare batemba uhamari wori naramuhonya hagorora ikimero akebutsa ndehe nsendo y'icyo kibibi icyaha mu bibimbuye mu buhanga kikamurangiza mu gituza kikamutembera mu mukono numva inkongi ndemye mikome ikibatsi kimama mu gihumbi n'igicumbi igicu nituze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwizaho rukakotsa ntunakagukenga urwikure ukarwitegeza rugatwika ukuririmba ugashyura uruhimbi ukuririmba ugashyura uruhimbi ijoro rikimuka ukimurata uwanyira nuhura n'ibihinda akamu mwanya wo kumuhimba namuhera bugihumura umunsi ukira nkimuhugiyeho naramubonye avuna umurimbo andabufatanyira akaririmbo nsanze arihogoza ndatuza nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakarangamiye ibyo byiza nsuma wese mugwa mu byano nsanze ari juru ry'umwezi nanjye mpimbira uwo mwato niko kumwituma nkakurutwa nsubiye mwitamarebe yera nsubiye mwitamarebe yera kanatemba w'amaribori n'umuta uko urutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi nkuhundi nkesha ze z'umukwira n'uruhiniro rw'abahanga nibutiyeho agashuru ngutazi nkaranzirera amakombe n'umukandire utamwica. gushimiye kuba uteze amatwi iki kiganiro. Mu rurimi rw'ikinyarwanda tugeramo icyiciro cy'imigani, ariyo mpamvu uyu munsi tugiye kugaruka ku mugani uvuga ngo yaje nk'iya Gatera. Ni insigamugani yakomotse ku mugabo witwa Gatera k'igasoro na Mutende mu Nduga, ndetse na Gatera k'itanda na Ruzizi ho mu Buganza. Iyi migani yombi bayitekereza uko biri, ariko indunduro ikaba umwe, igahurira ku bakazana b'ibirongore na ba nyirabukwe bakorewe amarorerwa na Gatera bombi. Ikaza muri iki kiganiro.
Gatera kitanda yaratuye mu Buganza bwa ruguru ya Muhazi agakunda abagore byamusajije. Umugore bwite yari w'ibumbogo bwa Nkuzuzu mu Bwana cyane. Bukeye sebukwe wa Gatera rero ngo aza kurwara araremba, bamutumaho n'umugore we babibamenyesha. Gatera ahagurukiwe ajya kureba sebukwe, yambuka Muhazi akomeza urugendo. Ageze i Gacaca ashaka kunywa itabi, areba ahantu hari agacucu arayicara, atuma umugaragu bari kumwe ngo ajye kumutekerera itabi. Uwo mugaragu ajya gutekera itabi mu rugo rwari hafi y'aho bari bageze. Urwo rugo rwarimo umugeni umaze gutinyuka abantu bahawe. Yari amaze kujya yirirwa mu nzu yarongorewemo, atakirirwa kwa nyirabukwe na sebukwe. Iyo nzu yarimo umuriro kuko bayicanagamo kugira ngo umuswa utazayirya. Uwo mungu rero ngo abonye akotsi kava muri ya nzu agenda ari hagana. Inzu yari yo ku nkike yo haruguru ifite n'igikari cyayo. Ageze mu muryango abona umukobwa w'inkumi wicaye mu mfuruka aboha. Uwo mugeni yumvise umuntu yinjiye abanza kugira ngo ni mubo basanganywe. Umuhungu amuhereza intoki bararamukanya, asaba umugeni igishirira. Undi aramubwira ati tambuka ku rubumbiro. Aratambuka atekera itabi, arahaguruka amusezeraho aragenda. Amaze kugenda nyirabukwe w'umugeni amukurikiza amaso agira ngo amumenye, ariko ntiyamumenya. Asigara yibaza ati uriya muhungu mviriye mu nzu y'umwana nubahe. Umuhungu ageze aho Gatera ari amuha itabi, amushimira n'uwo mukobwa ati muri ruriya rugo harimo umukobwa mwiza cyane kandi ni umugeni kuko nabonye yitwikiriye mu maso. Gatera ati ari mu nzu wenyine sha? Umuhungu ati ari mu nzu iri mu nkike ya ruguru, arabohera mu mfuruka. Gatera ati mfashira itabi nkwereke. Arahaguruka nawe ajya mu rugo aboneza kwa mugaragu yamubwiye. Nyirabukwe w'umugeni arareba. Gatera yinjira mu nzu, umukobwa abonye ko ari umugabo w'icyubahiro arahaguruka yigira mu kirambi. Gatera amusanga mu kirambi vuba. Umukobwa agira ubwoba amuhungira ku buriri. Gatera akubita inyegamo amusangayo. Wa mukecuru agira amakenga aribwira ati uriya muntu watumye umwana aho ntafitanye amasezerano n'umukazana wanjye, atenga njye kureba. Ubwo rero Gatera amaze kugera ku buriri afata wa mukobwa baragundagurana. Gatera amurusha amaboko aramusambanya. Igihe batararangiza wa mukecuru abageze mu muryango arabumva. Ntibyatinda Gatera arangije amanuka ku buriri n'igihunga cyinshi, apfa kwihangana amuhereza ukuboko bararamukanya. Gatera ariyandurukira. Uwo mukecuru atambuka agana mu kirambi ahura n'umukazana ava ku buriri afite ipfunwe ryinshi, aramukoba aramukwenura ati yewe ganyabu, yewe bakosha badahannye we, yewe kanyagwa, kugaragaza ingeso zawe utaranakizwa amasunzu. Umukobwa ati umukecuru urandenganya, uriya muntu simuzi, aje atyo nk'uko umubonye. Umukecuru ati urambeshya, yohereje umwana aza yitekereshwa itabi, muravugana, asubira ajya kuvuga ubutumwa. Amaze kubimubwira undi araza amujya ku buriri. Ntiyagufatiye mu muryango, ntiyagufatiye mu kirambi, ahubwo wamunkiriye ku buriri bw'umwana. Umukecuru arashega ati henga inka zikuke mbivuge usendwe izo wakoye zikobwa undi. Ubwo Gatera yageze aho wa mwana bari kumwe ari asanga igishirira cyazimye, arongera atuma uwo mwana ngo ajye kumushyiriraho ikindi. Umwana ageze inyuma y'umuryango yumva umukecuru akwera umukazana we, arahagarara akomeza kumva uko amukoba, yumva nuko umukazana amwihora amusaba imbabazi, undi aho kuzimuha akamutuka. Byose amaze kubyumva ati ni mu nyongera igishirira ikindi cyazimye. Uwo mukecuru ati uwo utekerera itabi ninde? Undi ati ni Gatera wakurya ya Muhazi, Tanda na Ruzizi na Giheta. Umukecuru ati murajya he? Undi ati turajya ibumbogo bwa Nkuzuzu. Bamuha igishirira ashyira mu nkono, ashyira Gatera, amutekerereza ibyo yumvise umukazana akorerwa na nyirabukwe. Ati wagize nabi cyane, uriya mwana agiye gusendwa kubera wowe, kandi bambaje izina ryawe naho utuye bose ndabibabwira. None rero uriya mukobwa nabwira bene wabo ibyo wamukoreye aribyo byamusendesheje, bazakwitura ibihwanye n'ibyo wakoreye umwana wabo. Ati kandi nibura ntumujyanye ngo akubere umugore, cyangwa se ngo umuhe umwana wawe akubere umukazana. Gatera amaze kubyumva ati mfashe inkono. Umwana aramufasha. Gatera asubirayo. Ageze ku muryango yumva umukecuru ariyasira, yumva umukazana arira, yinjira mu nzu vuba. Babona ageze ku kirambi, afata umukecuru aramuterura amucana mu nyegamo amuta ku buriri. Bagigiraho gato Gatera amurusha amaboko nawe aramusambanya. Umukecuru akagumya kumutuka ati wagisazi we ndekura nirenganirizaga umwana wo gatsindwa ibi by'ubusa. Gatera aramwihorera aritonda biratinda. Umukazana we yibereye agasekera mu gipfunsi. Amaherezo Gatera ararangiza amanuka ku buriri asezera kwa mbere. Undi ati urabeho kandi urakoze kuko nkuye mu cyaha kandi wari wakinshyizemo. Gatera arigendera. Umukecuru amanuka ku buriri n'ikimwaro kirengeje icy'umukazana yari afite mu kanya. Nuko umukazana abaza nyirabukwe mwishongora ati mbese wowe ntumuhayera? Undi ati mwana wa
hora mpore ceceka nceceke ubonye ishyano mbona irindi ati mbese harya uriya mugabo ngo yitwa nde undi ati numvise wa muhungu atubwira ko yitwa Gatera. umukecuru ati bamera nyinshi ya Gatera yaje ari sinsiga n'indamyi. umukazana ati ntabwo mbere kanjye sindabyara nzagomba gusaba umusubyo. nyirabukwe ati mwana wa uramenye ubunyambuye n'isazi ntizakugwe ku munwa n'ayo masubyo nzayagushakira nyaguhe. nuko barigorora birashira kandi bombi bakomeza kuba inshuti za Gatera. ubwo ni uburyo bumwe batekereza iby'iya Gatera kitanda. hari n'abatekereza iby'iya Gatera k'igasoro bavuga ko habayeho umuhungu witwa Gatera ka Rwamo iwabo ari mu gasoro ka Mutende mu Nduga. mu mabyiruka ye yokamwe n'ingeso y'ubusambanyi. bukeye se amutuma ibwana mukari ku nshuti ye yari ituye Save ya Bishyimbo. Gatera aragenda ageze mu nzira y'umwurire wa Save ajya mu rugo gusaba igishirira ahasanga umukobwa w'ikirongore yicaye mu rugo na nyirabukwe. uwo mukobwa akubise Gatera amaso ariruka ajya mu nzu kuko yari agitinya by'abageni ba kera. Gatera acika intege zo kugenda yirwaza amadadi agumya gushishi. wa mukecuru aramwitegereza agira ngo ararwaye koko amugirira impuhwe aramusasira amuha n'umwerera aramuryamisha. bigeze nijoro baramufungurira ariko arirukishwa kugira ngo babone ko ababaye koko. nyir'urugo abibonye atyo agira ubwoba bw'uko umugenzi yamugwira mu rugo araraho. bukeye baramuhamagara amubaza uko ameze. Gatera ati ndumva ngiye korerwa sinkimeze nka nijoro. ubwo yabivugiraga kugira ngo nyir'urugo ate kugumya kugira ubwoba bigatuma amuhinda. nuko nyir'urugo yahura inka ze n'umuhungu we ariwe mugabo wa mukobwa w'ikirongore. wa mukecuru nawe ajya kubagara ibishyimbo. Gatera asigara aryamye. bamaze gutirimuka aho Gatera arabyuka asanga wa mugeni aramugundira aramukiranya aramuganza aramusambanya. wa mukecuru atungutse atera hejuru akoma akamo ati mbonye ishyano ubonye uyu mutindi w'umukobwa usambanya ari umugeni ataramara kabiri. Gatera yumvise ko uwo mukecuru atangiye gutarangana mu kazana we arahubuka afata uwo mukecuru ku munwa amwinjiza mu nzu amugejejemo nawe amukorera amarorerwa. umugeni nawe abibonye atyo ahagarara ku muryango kwa nyirabukwe ngo amwihimure ati mbe nyogokuru uko numva nihagira wafashwe ute. umukecuru ati mwana wanjye si ibyanjye si n'ibyawe ati byose ngo mira. ubwo yabivugiraga mu gihanga ari byo kuvuga ngo ceceka nceceke byose bizimangane. ubwo Gatera basigaho ariyandurukira. naho yandure ya mbere wa mukecuru yahuruje rubanda bageze aho byose biramenyekana bamenya n'izina ry'uwo musore Gatera. kuvuga inkuru itangira kuba kimomo ikije ari ingundirizi cyose kigakoresha umuntu icyo atiteguye atagishaka bati cyaje nk'iya Gatera. kuza nk'iya Gatera bisobanuye gutungurwa n'ikintu kikagukoresha amarorerwa. ibyifashishijwe byose muri iki kiganiro byakuwe mu gitabo Ibirari by'Insigamigani mu gitabo cya mbere. ni ikiganiro ubateguriwe kandi ukagezwaho nanjye Mico Myiza Barinda Fidel. gabita muhanda imuhandira maribohori biboneye utumanzi uhoni gahe hakagayi gahindi ho yahaduhaye biboneye utumanzi ntigakoni k'abakobwa bataye iboneye utumanzi agatakara nibataye inyamibwa we batinzwe no kugashoka. bazene igitaramo n'icyanyo bazene nimuberwe bakobwa nimuberwe muteye igitaramo maze mukererane yenshoza nyampinga bazene umukobwa w'u Rwanda bazene igitaramo n'icyanyo bazene nimuberwe bakobwa nimuberwe muteye igitaramo maze mukererane munsugi wa Rusange
bazende musanganizwa bisabo bazende maberwe mako mukobwa w'u Rwanda bazende warubereye u Rwanda bazende muze mugweragwero bazende muze mugweragwero bazende mutembe rumanzi bazende Yewino Nyampinga warubereye u Rwanda mutambuke gitare musanganizwa bisabo yemuze mugweragwero nimuberwe mako igitaramo maze mukerane inyamibwa wararaye inyamibwa gira ugende iboneye utumanze inyamwicara kudusuna inyamibwa we ibigaga bita muhanda iboneye utumanze ibigaga bita muhanda inyamibwa we imuhandira amaribohori iboneye utumanze uhonigahe hakagayi inyamibwa we gayindiho yahaduhaye iboneye utumanze ntigakoni k'abakobwa inyamibwa we igatakahani bataye iboneye utumanze agatakara ntibataye inyamibwa we batinzwa no kugashoka iboneye utumanze inyamibwa wararaye inyamibwa we inyamibwa gira ugende iboneye utumanze nyamwicara kudusuna inyamibwa we igaga bitamuhanda iboneye utumanze ibigaga bitamuhanda inyamibwa we bimuhandiha amaribohori iboneye utumanzi urugamba rurashyushye nkundirwa gutabara we ye nyamibwa
munyitegereze ye nimunyobore dore ngenda bayoboza ngwaye inzira nziza igana amataba ingozi imigero n'inzuzi imino ngaho abagore b'inzobe b'iminwa y'inziga ye nimunyobore dore ngenda bayoboza nge nimunyobore kwa Ndemarugamba Ndemarugamba ko ntako atangize iyo yahangize n'igipfamutima burya yansasiraga ari nta byahi burya yahateguraga ari nta musego Ndemarugamba ngo ntako atomatse ye nimunyobore dore ndabayoboza Ndemarugamba ko ntako atangize ye nimundebe munyitegereze ye nimunyobore dore ngenda bayoboza ye n'inzira nziza igana amataba ingozi imigero n'inzuzi imino abagore b'inzobe b'iminwa y'inziga icyo nimunyobore dore ngenda bayoboza ye nimunyobore kwa Ndemarugamba Ndemarugamba ko ntako atamatse turaje nyine n'amariza rero muri kumva ni inkindi n'amariza we turaje nyine n'amariza izina ryakunze se rugo rw'Imana we turaje nyine n'amariza we aragumutima we manzi yo mwiza we turaje nyine n'amariza we twaje turaje nyine n'amariza munyera imigo turatarama letane nawe fuza gutaha turaje nyine n'amariza kare cyameze icyuma nakubyara we turaje nyine n'amariza murabuze imyomato mari nk'agahinda we turaje nyine n'amariza we twaje turaje nyine n'amariza munyera y'imihigo turatarama litane nawe wifuza gutaha turaje nyine n'amariza mucyo mu gitaramo waheze hewe turaje nyine n'amariza we turebe muhimbaza babarora we turaje nyine n'amariza we
turaje turaje nyine n'amariza mu nkera y'imihigo turataramaritsane ntawifuza gutaha turaje nyine n'amariza we Karame mushumbura ginyanga mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda karame nanone ikarame mushumbura ginyanga mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda ngingoboka rugamba rugahangaza iberwa n'inganjura ntarame mu Rwanda karame nanone ikarame mushumbura ginyambo mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda ngo ciye mu Rwanda nzantavume ntwariwe ababyeyi basubiza ingobyi mu ntarame mu Rwanda karame nanone ikarame mushumbura ginyamo mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda karame nanone karame mushumbura ginyamo mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda ngingoboka rugamba rugahangaza ntwariwe ntarame mu Rwanda karame nanone karame mushumbura ginyanga mutsindo tubahe impundu ntarame mu Rwanda nkundira manzu wampaye inka we nkundira mutima udate wawe nkundira wampaye inkuka mu mutamu
bateranye nkundira bateranye bese imihigo nkundira nkundira umukarwana yanze kuruterana nkundira nkundira manzu w'amahanga rutirutse mu rwanda rukabuma numva rwanda ishyaka rwizera rwa mugenzi nk'uko bitane n'umugango w'amacu nkundira mutima udahate bawe nkundira nkundira wowe wambaye mukamotamo ujiwe nkundira ngo nzararamba bonye yego we nagenda inzanzararamba bonye abahungu nagenda inzanzararamba bonye yego we nagenda inzanzararamba bonye mwabahungu nagenda inzanzararinyera ya none yego we nagenda inzanzaradutarame dukeshe mwabahungu nagenda inzanzaradutamira ingenzi kareba kumugaragara kabya muri bagira muri baramukanaje kuzazivama baraza bakuza rutabaje nagenda inzanzara ikibuga cy'indege yego we nagenda inzanzara nicyo mpuzamahanga abahungu nagenda inzanzara ngira bagenzi we yego we nagenda inzanzara ntugase kuwagiye wamukora nagenda inzanzara uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa ngo uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa abahungu ruragendwa abakobwa uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa serugo rw'Imana serugo rwakunze we uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa ntugire ngo nayomba ni umuhogo wariye uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa ni umuhogo wariye wa Rutare na Rusengo uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa Rwanda turagukunda nawe uzadukunde uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri kw'Imana we ruragendwa uzaza urebe u Rwanda rw'abanyarwanda n'ukuri